nkaterwa n'abadayimoni nkaryama, namara kuryama nkarota inzozi. Mu kurota inzozi nkibwira ko ari inzozi zisanzwe, ko ndimo ndota nk'uko abandi baryama bakarota, ari imbaraga z'abadayimoni, ahubwo zintera zihiga ubuzima bwanjye. Mu kubona iyo modoka ije igenda mu mazi, nkabona abantu bavuyemo mu kuvamo, bakavamo n'amashoka n'imihoro, mbese n'ibintu by'ibyuma biteye ubwoba. Ariko birangije nyuma yaho mbona inyamaswa nini imeze nk'intare, banyirukana mu rugo. Banyirukana mu rugo? Baranyirukana mu rugo. Ikibazo cy'uko wakijijwe cyangwa ni ibindi byabite? Muri icyo giti cy'umwembe niho nakoze uburiri, namara gutaha muri icyo giti cy'umwembe nabayemo, ntabwo nabayemo igihe gitoya, nabayemo amezi agera muri ane. Yes, reka nanjye mbasuhuza mwese badukurikiye ku Isezerano TV. Ntibyagaciro gukomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe igihe nk'iki ngiki. Aho uri hose reka nkubwire ngo amahoro y'Imana abane nawe, yaba abari hano mu Rwanda, inshuti zacu ziri i Burundi, abari muri diaspora mwese ndabasuhuje, kandi mugumeze mugubwe neza. Kuri kamera turi kumwe n'umutumirwa si ubwa mbere, ariko si na kenshi ku buryo abantu bamuzi cyane. Yego, ni byiza ko abantu yabanza akatwibwira. Murakoze cyane. Amazina ni Tuyambaze Papiasi, si ubwa mbere ngeze aha ngaha, nta nubwo ari kenshi, ni ubwa kabiri, ariko narabakunze, niyo mpamvu nongeye kugaruka. Twishimiye kongera kubana nawe ku Isezerano. Urakoze cyane. Apiye amakuru yandi? Ya, amakuru turaho, turashimira Imana ko biri kose Imana iraturinze. Yego. Umaze igihe kingana iki ukijijwe? Nkijijwe maze igihe kinini, imyaka igera mu icumi. Imyaka igera mu icumi? Yego. Kuva ukijijwe n'iki kintu cyakunejeje? Ya, nkijijwe ibintu byanejeje mu buzima, urebye ni byinshi, kuko ntarakizwa, nakundaga kuba ndi umuntu wigunze kenshi cyane, n'ubushize nigeze kubivugaho arabimbajije. Ubwo rero aho mareye gukizwa nibwo nabonye umunezero, nongera kwiyumvamo abantu, nongera kumva nisanga ku bantu, ibyo biramfasha kandi biranezeza. Mbere ntago wisangaga ku bantu? Oya. Mbere nari umuntu umeze nk'uhora ndakaye igihe icyo ari cyo cyose. Byaterwaga n'iki? Ya, bivuze ngo ndumva n'ubuzima nari narisanzemo, niko nari narisanze meze, ndiho muri ubwo buzima numva nta kwishima ngira muri njye. Ni narabyisanzemo, mbese ari uko nteye. Hari cyari hari kidasanzwe cyari cyarakubayeho gishobora kuba cyarateye ibyo byose? Ya, bivuze ngo ndumva muri make, niba mvune mvuze ngo ndumva ariko nisanze, ntabwo ari ubuzima bwahinduwe n'ikintu runaka, ahubwo niko nari naravutse, niko navutse mu mibereho yanjye, numva nta kintu kinshimishije, numva nta kintu kinejeje, nkumva igihe cyose kuba ndi njyenyine, nkumva nibyo bintu bimfashije. Mbona uko akenshi iyo umuntu afite iyo myitwarire, akenshi wenda biba bikomoka nko mu miryango, uburyo yarezwe, uburyo yabayeho, wenda hari ibyamukomerekeje. Niyo mpamvu wenda nibazaga niba hari ibyo byagukomerekeje byatumaga wifuza kubaho gutyo. Oya, njye ntabwo navuga ngo ni impamvu zo gukomereka, kuko ni ubuzima natangiranye nkiri umwana. Yego. Aha, reka noneho twinjire, ubundi Papiasi ni muntu ki, yaje gukizwa gute? Urakoze cyane. Papiasi rero ni umuntu wakijijwe, ndi mu myaka itari myinshi cyane ariko itari na mikeya. Ko nakijijwe ndi mu myaka 16 muri 17 gutyo. Kuba wakijijwe ukiri muto byari byagenze bite? Ya, bivuze ngo uburyo nakijijwemo bwari uburyo navuga ngo bugoranye. Nsubiye inyuma gatoya mu muryango w'iwacu, nsa nkaho nakijijwe ndi uwa mbere, kandi twari dusanzwe nta urumva nta barokore babaga mu muryango wacu. Bivuze ngo no kwisanga mu bintu by'abarokore byari ibintu bitanyoroheye kuri njye, mu kuba byari ibintu bitanyoroheye sinari nsanzwe nanabizi. Bivuze ngo naje gukizwa rero. Wenda waruvuze ngo niwe wakijijwe mbere mu muryango, abandi baje gukizwa nabo? Abandi baje gukizwa bivuze ngo
urebye mu rugo iwacu umuntu wasigaye utarakizwa umuryango w'abantu munani ndumva ari umusigaye kandi nawe dufite icyizere cy'uko azakizwa ni wowe byaturutseho cyangwa byagiye biva no kubanda ya bivuze ngo hari aho byagiye binturukaho ariko n'abagiye bakizwa kubera Imana yabakozeho kubera gusenga reka none tugaruka ku byawe yego wari uvuze niho wari ukidukomereje okay niho nari nkomereje ndumva ari nacyo kintu nshaka kuvugaho kuri uyu munsi wa none nshaka kuvuga ku buhamya gatoya urakoze cyane kumbaza ku buryo naba narakijijwemo hari abantu bagenda bakizwa kubera bagiye mu iteraniro bagafashwa hari abandi bantu bumva ubutumwa nk'ubu ngubu nabwo bagakizwa ariko njye nakijijwe nta mahitamo mfite nta bihisemo nta bitekerejeho atari uko mfashijwe ahubwo nakijijwe ari ukugira ngo ndebe ko nakize ubuzima bwanjye nakijijwe ari ugukiza ubuzima bwanjye kandi uvuge ngo mu gukizwa yari Imana ni Imana yandokoye muri make Imana yarandokoye bivuze ngo ahanga ntabwo nakijijwe uko natekereza gukizwa nuko numvaga mbikunze ahubwo nakijijwe kubwa impamvu z'ubuzima kubwa impamvu z'ubuzima rero nari ndimo muri icyo gihe muri Bibiliya hari inkuru nasomye nsangira ahura n'ubuzima bwanjye muri Mariko ibice bitanu ngo hari umuntu wari watewe n'ingabo z'abadayimoni mu guterwa n'ingabo z'abadayimoni ngo agahora agenda agahora mu misozi kugeza ubwo yabaga no mu mva niko Bibiliya ivuga ariko ngo igihe kimwe aza guhura na Yesu igihe kimwe ahuye na Yesu Yesu aramukiza amukiza nta ruhare yabigizemo nta bushake yigeze abigiramo ari imbabazi z'Imana nanjye rero nakijwe kubwa imbabazi z'Imana nari maze igihe kinini nterwa n'abadayimoni muri ya guterwa ni ibintu utagize mu ruhare ivo ni ibintu utagize mu ruhare bivuze ngo rero nkaterwa n'abadayimoni nkaryama namara kuryama nkarota inzozi mukurota inzozi nkibwira ko ari inzozi zisanzwe ko ndimo ndota nkuko abandi baryama bakarota simenye ibyaribyo ariko akaba ari imbaraga z'abadayimoni ahubwo zintera zihiga ubuzima bwanjye njye mbanza kutamenya ibyaribyo bimara igihe kinini kitari gitoya izo nzozi zabaga zimeze zite ku buryo uziti z'abadayimoni izo nzozi zazaga nararyamaga naryama nkarota mbona abantu baza abantu bakaza kandi baje mu buryo butandukanye kandi bugoye cyane kuko narotaga ibintu bidasanzwe bibaho najya kubona nkabona nk'abantu bazi nyabarongo cyangwa se amazi magari muri rusange nkabona nk'abantu baje mu modoka igenda muri mu mazi magari abo bantu bakava mu modoka imodoka igenda mu mazi mu kubona iyo modoka ije igenda mu mazi nkabona abantu bavuyemo mu kuvamo bakavamo n'amashoka n'imihoro mbese ni ibintu by'ibyuma biteye ubwoba nta kindi kibazanye ubwo nanjye nkabona ndaho ngaho ku nkombe y'ayo mazi buri joro nasaga nkaho ariho nahoraga mbese mu nzozi yego ubwo rero mu kuvama aho ngaho bakaza ari nge baza gutemagura gutera ibyuma mbese ubwo ngubwo byarangiza mu gitondo naza gukanguka nkakanguka numva umubiri wose mbabara hari igihe byambagaho nkarwara ku buryo namaraga nk'icyumweru cyose ndwaye kubera izo nzozi kubera izo nzozi nkamara nk'icyumweru cyose ndwaye nta mpamvu yindi nta ndwara yindi mfite ibyo ntabwo byamaze igihe gito byamaze igihe kinini igihe kinini ubwo no kuvuga kingana gute bivuze ngo mu gihe kinini buriya ibintu bibaye igihe kirenga umwaka kiba ari kinini biba buri munsi cyangwa byazaga rimwe ntabwo byabaga buri munsi ariko byabaga kenshi byasibaga nka rimwe ku munsi ukurikiyeho bikaza uyu ikindi gihe bigasiba wenda nka kabiri nkaba mbonye agahenge undi munsi ukurikiyeho bikongera mbaho muri ubwo buzima
meze gutyo nanjye ntaramenye ibyari byo ntazi ngo bimeze bite ni mvu natangiye mvuga ngo muri make nsa nanjye nkwahuye na Yesu nkuko uriya muntu yahuye na Yesu amazi igihe kinini yaratewe n'abadayimoni yirirwa sakuza ngo mu misozi mbese ibintu byarakomeye nange nibwo rimwe nagira ubuntu Imana intekerezaho ndavuga ko Imana yantekerejeho umukozi w'Imana aza gusengera abandi bantu twari duturanye avuye yo gusenga arahanyura ubwo agira iyerekwa ryanjye nange agira ihishurirwa ry'uko nange ndaho ngaho kandi mfite ikibazo bivuze ngo mukubimenya uwo munsi bwo ne narose kuva nkiryama kuva nka saa 3 za ninjoro ukiryama kuva nka saa 3 za ninjoro nkiryama nari ngejeje ubwo nka saa 10 z'amanywa Unubanga wari maze umunsi wose uryamye? Nari maze umunsi wose ndyamye. Warotaga bya bindi nubundi cyangwa hazagamo nibindi? Bivuze ngo narotaga nundi nk'ibyo nari najyaga ndota ariko nto byari byakabije. Bivuze ngo narose abantu baza bantemagura byo ndabyibuka neza. Ariko birangije nyuma yaho mbona inyamaswa nini imeze nk'intare. Iraho ngaho muri ayo mazi nubundi. Ariko mbona ishaka kuvamo ngo insumire ku buryo nabonaga iri hafi yanjye cyane bivuze ngo muri ayo masaha bankanguriyeho uwo mukozi w'Imana ahageze nibwo nari impanganye nayo nabuze imbaraga zo kwirukanka nabuze imbaraga zo gutabaza mbese mbona ko igiye kumfata iyo nta ubwo nibwo bankanguye bambwiye ko uwo mukozi w'Imana nshaka Isabaza kugukangura. Ndi muri izo nzozi. Bankanguye nibwo muziranye? Oya. Hey. Ntabwo twituziranye nubwa mbere nari mbonanye nawe. Nubwa mbere nari mubonye. Usaka gushaka? Bivuze ngo yarahanyuze avuye aho ngaho kuri ugo rugo twari duturanye avuye inyuma yaho gatoya. Akayira kanyuraga n'ubundi mu rugo. Aho twari dutuye arangije ahageze asuhuza abo yarasanze hanze amaze kubasuhuza baganira gato mu kuganira gatoya nibwo yagizerekwa ryanjye ababwira ko hari umuntu uryamye abasaba ko bamuhamagara akaza ko bahamagara uwo muntu uryamye uwo muntu wari uryamye yari ngewe rero ubwo nibwo na nibwo bankanguye nibwo nakangutse mvuye muri izo nzozi nkanguka mfite imbaraga nkya na urabyumva ajya yambwira yahera ambwira ku byo narotaga mbese ako kanya yego nsanga koko birahura mukumbwira rero arambwira ati ubu ngubu n'abadayimoni bashaka kukwica amaherezo bari buzakwice ariko Imana ikugiriye neza Imana iragutabaye bivuga ngo ubu ngubu rero icyusabwa yaransengeye aravuga ati ubungunge we ngiye kugusengera ariko nubwo nkusengeye urasabwa nawe gukizwa urahitamo gukizwa kugira ngo ukomeze ubeho ariko nuramukudakijijwe abadayimoni bazanakwica nuko ubwo rero nibwo ngeze ku buryo nakijijwemo uburyo nakijijwemo nubwo yahise gusengera ahita bemera gukizwa yaransengeye ako kanya arangije numva kuko urumva nta mahitamo nari mfite nta mahitamo nari mfite kuko nanjye byari byarandembeje kuko ubwo bivuze ngo nari mbonye wari umuti mbese nakijijwe ari nk'umuti numvaga ari umuti w'ikibazo nari maze igihe kinini mfite yego aranyorohereza ntabwo yangoye arambwira ati rero ubundi aho uziyumvamo hafi hari itoro ry'umwuka wera uzabona uzagenda usenge bazajya bagufasha gusenga kandi Imana izabana nawe yego ubwo nibwo natangiye gusenga twari icyo gihe nari ntuye nubundi hariya muri gisozi hariya hafi yo kumusezero nibwo nese ntangiye kujya gusenga kuri ADPR yari kumusezero yego ubwo uba winjiye mu gakiza gutyo ubwo mba ntangiye mba nkijijwe uko nguko kuko nta yandi mahitamo nari mfite nta kubitekerezaho nari mfite kwari ugukizwa mbese kuko kwari ukugira ngo mbone uko naho ni nk'uko umuntu ajya kwa muganga
Huko umuntu abyuka akava ati ngomba kujya kwa muganga kugira ngo nkire. Nibwo buryo nanjye nagiye gukizwa. Kuva icyo gihe zanzoze zahise zishira cyangwa byarakomeje ndabiza gushira buhoro buhoro. Bivuze ngo haciyeho igihe zabaye nk'izigabanyuka. Zagiye zigabanyuka hacamo igihe ariko kitari kinini cyane. Haciyemo igihe byibuze ngereranyije cy'amezi atarenga nk'abiri. Ariko nabwo ziza gakeya zitakiza ngo zindwaze. Mbese nkabona nkabirota gutyo nkumva ncitse intege nkabona binteye ubwoba ariko hamwe no gusenga mpita nihatamo gusenga. Ubwo kubera izo mpamvu umuntu ukijwe afite ikibazo buri yakizwa cyane. Kubera izo mpamvu nese nihatamo gusenga cyane nkajya njya mu butayu kenshi kurara nsenga. Njyana n'abantu bakuru ndi umwana. Ubwo rero bivuze ngo nagejeje igihe cyo kubatizwa abantu bamwe bitumye byibuka nabyo. Nageje umunsi wo kubatizwa abantu bamwe bazi ko nabatijwe kera. Kubera iki? Kubera ko kubera gusenga cyane no kugira ngo mbese ibyo bibazo bitagaruka. Nuzi umwuka wera ntarabatizwa. Nuzi umwuka wera ntarabatizwa rero najya mbana n'abantu mu materaniro bakumva ko ndi umuntu ushobora kuba naravutse nkijijwe cyangwa se wakijijwe kera cyane bazi ko mbese mbatijwe. Ngiye kubatizwa ndabyibuka mu pasiteri umwe kandi twari tuziranye wari uko umubatizo yambaje none se papi nguje kumara iki. Hari umuntu waherekeje navuga naje kubatizwa ntabwo nari mbatije. Biramutangaza ariko mu by'ukuri navuga ngo nakijijwe muri ubwo buryo. Wa muntu waje wagusengeye mwaje kongera kubonana cyangwa byarangiriye aho ngaho? Ya bivuze ngo uwo muntu twakomeje kujya tubonana nyuma yaho. Ariko kuko n'ubundi atakomeje kuba hafi yaho twari dutuye ntabwo twakomeje kubonana kenshi. Ubwo rero burakijijwe urabatijwe winjiye mu nzira y'agakiza ugezemo ibintu byabaye neza wabaye amahoro waje kunyurwa n'ibyo hasanze ubuzima bwakomeje buti cyane ko watubwiye ko inzozi zitahise zigenda ariko zaje gushira. Bivuze ngo nyuma yaho maze gukizwa urugendo rwarakomeje ndetse mba ntangiye ikindi cyiciro. Mu gutangira ikindi cyiciro gusa ibintu byarahindutse kandi byinshi ndetse mbona ko hari ibintu bihindutse. Bivuga ngo ahangaha nsubi inyuma gatoya ivo urakoze cyane. Bishoboka ko hari n'abantu kambe nsubi inyuma gatoya bishoboka ko hari n'abantu bashobora kuba bagira ikibazo nk'icyo nagiraga akarota ibintu bwacya bugacya yabaye nabi akagira ngo ni ibintu bisanzwe akumva ko ari ibintu bisanzwe nyine ko yarose byarangiye. Haruvuga ngo narose nabi niyo mpamvu bukemeze nabi haruvuga ngo ninaryamye nabi. Uvuze rero maze gukizwa bituma mzibuka iby'ukuntu abantu bavuga ngo baryama nabi. Nta muntu uryama nabi ahubwo abafite ikindi kibazo. Nta n'umuntu urotera mu kaguru cyangwa mu rutugu kugira ngo avunike ahubwo aba hari ikindi kibazo cy'imbaraga z'abadayimoni zamutsikamiye. Kuko maze gukizwa ninjiye mu rindi shuri. Maze gukizwa nagiye mu rindi shuri riturutse ku gakiza. Bivuga ngo rifitanye isano n'agakiza. Kuko bivuze ngo niryo rituma ngundi gutanga ubuhamya. Yego. Ubwo bivuze ngo maze gukizwa nibwo nagize ikibazo cyari ikibazo kitagoye cyane urabona mu rugo nensanzwe tubana neza kandi ntakijijwe. Kuba nari maze gukizwa rero urumva byari byoroshye kugira ngo abe ari bwo mba umwana mwiza kurutaho. Ariko nyuma yaho nibwo twagiranye ikibazo no mu rugo biba ngombwa ko bananyirukana. Banyirukana mu rugo. Banyirukana mu rugo? Baranyirukana mu rugo. Ikibazo cy'uko wakijijwe cyangwa ni ibindi byabite? Ntabwo bambwiye ko ari ikibazo cy'uko nakijijwe ahubwo bishoboka ko ari ikibazo n'ubundi cyaturutse mu buzima bwahindutse kuko Satani yuririririye n'ubundi ku makosa nakoze kera ntarakizwa. Ingaruka z'amakosa nakoze kera ntarakizwa nibwo zaje nibwo bibutse amakosa yanjye ya kera. Yego. Bibutse amakosa yanjye ya kera
abari bwo ngira igihe cy'igihano cyayo. Bivuze ngo ibyo ngibyo bituma mbese bibuko nguko byangombwa ko bambwiye ati mu rugo wapi ntabwo tukigukeneye nabwo dushaka kubana nawe. Numvise numva ni ibintu bigoye, nanjye mpita mfata nemera kugenda ntafite ahantu ho kujya kuba, ntafite ahantu ngiye gucumbika, ndagenda. Bivuze ngo maze kugenda rero ntabwo nagiye koko ngo mbone ahantu mba. Yego. Naragiye ahubwo ndeba ahantu, hari ahantu habaga ibihuru, ahantu hari urutoki ruderuka gukorerwa, habagamo igiti cy'umwembe. Muri icyo giti cy'umwembe, urabona ukuntu igiti cy'umwembe kiba gifite amashami hejuru asa n'agandaye. Muri icyo giti cy'umwembe niho nakoze uburiri. Maze gukoramo uburiri, ubwo bivuze ngo nagendaga nimo natahaga mu giti cy'umwembe nimo nararaga mbese. Njya kwiberamo. Nose waragiye ubona ahantu ushobora gusasa ugashyira uburiri. Bivuze ngo nubundi nta buriri nimukanye. Bivuze ngo nagiyemo mu kujyamo cyakoze ari ahantu ndabonye ikarito n'umufuka ushaje ahantu ndawutoragura nyine. Aba ari byo ndambika amaho ngaho. Bivuze ngo naragendaga nkataha muri icyo giti cy'umwembe. Namara gutaha muri icyo giti cy'umwembe nabayemo, ntabwo nabayemo igihe gitoya, nabayemo amezi agera muri ane. Amezi nuba mu giti? Amezi agera muri ane ntaha mu giti. Bugacya ntabwo uzi ikintu cyatangaje kurutaho, n'ubu njya ntekereza. Bivuze ngo hari ibintu Imana ikora izi impamvu yabyo kandi nabizi. Navaga mu giti cy'umwembe arimo naraye, najya mu iteranira gusenga, Imana ikambwira ko ingiriye neza, ko nzaba umuntu ukomeye, kwintabaye. None se papi, wenda reka turebe ubuzima bw'aho ngaho mu giti. Wabagaho gute, waryaga gute, wambaraga gute, wakarabiraga hehe, ubuzima bwari bumeze bute? Urakoze cyane. Aho ngaho bivuze ngo ibintu byo gukaraba no gufura, nasaga neza. No gufura narafuraga, hari ahantu hari umugezi, iriya migezi ijya iba ahantu mu gishanga. Niho najyaga nkajyayo nkafura, nkanikayo, bikarinda byuma. Ubwo wari umugezi w'ahantu n'ubundi hafi yo muri karitsiye nari nsanzwe mvomera n'ubundi. Nta n'umuntu wabyibazagaho cyane, bakeka ko ndi butahe mu rugo naje kwifurira gusa. Kugira ngo njye rero byo ntabwo nabisobanura, ntabwo nzi uburyo nabisobanuramo, kuko ubwo bivuze ngo byansabaga kuba nasura umuntu, nasura umuntu, nagira amahirwe nkavayo ndiye. Bivuze ngo ahangaha pe mbese nahise mbona isomo rivuga ngo ubundi buriya kugaburira umushyitsi ni ibintu byiza. Kuko nta muntu nabwiraga ikibazo cyanjye muri icyo gihe, niberagaho gutyo narazaga n'ubundi nkagusura nkitahira. Ubwo iyo nageraga ahantu bakangaburira, natahaga ndiye, nkagenda nkarara uko nguko. Nubwo buzima nabagamo. Ukarya gute? Ku manywa ho waryaga gute? Ku manywa ntabwo nkubwiye ngo naryaga ku manywa, kaba ari gake cyane, kuko n'undi muri iyo minsi ndakunda kuba n'ubundi nagiye gusenga. Bivuze ngo ahantu hose hari abantu basenga, kuko nabaga nta kintu ndimo gukora, nta nanu nakabaye ndi. Byabaga ngombwa, ubwo numvaga ntifuza ko n'iteraniro nagiye muri ribusoze. Numva ko iteraniro ryaguma rikaba, kuko ubwo urumva ntabwo wataha mu giti ngo utahe kare. Yego. Nabaga ndindire ko bwira byibuze ko ndi butebyuze nka saa yine n'igice. Si joro? Za ninjoro. Nabwo ubwo kubyuka nagombaga kumanukamo byibuze saa kumi n'imwe, abantu bataratangira kugenda. Nta bantu bari bazi kuba muri iki giti? Narinze mvamo nta muntu ubimenye. N'ubu ngubu abantu wenda bamaze kubimenya ni bake cyane nababibwiyeho. N'ubu ngubu muri make urabizi ko ibintu by'ubuhamya nakubwira ko ntakunda kubivugaho cyane. Ariko ubu ngubu numvise umwuka mpata kubivugaho. Ntabwo njya nkunda kubivuga no mu nsengerano hatandukanye njya mbwiriza, ntabwo njya nkunda kuvuga ku buhamya cyane. Bivuze ngo rero abantu n'ubundi narinze mvamo nta muntu umenye ngo yabaga hehe. Iwanyu ntabwo bagerageje gushakisha wera ngo bamenye ngo umwana wacu nubwo twamurukanye abahe? Muri icyo gihe rero, muri icyo gihe sinzi, ubanza
bashobora kuba baragerageje kubimenya ariko ntabwo bigeze bangiraho ngo banabambaze vango kuko nyuma yaho maze kuvamo aho ngaho naje natangiye nabonye umuntu wo kujya kubana nawe abampaye akazi amakazi ko kumufasha gucuruza aho hano rero niho nangiye kuvugana nubwo uhageze ariko waje kuvamo gute uwo muntu mwahuye gute ku buryo uva mu none ntagukura muri ubwo buzima ni umuntu twe dusanzwe tuziranye gutyo tugenda ageze aho nawe kugira ngo ankure muri ubwo buzima ntabwo yarabize yarazi ko nkiba mu rugo bisanzwe azi ko nkiba mu rugo bisanzwe igihe kimwe ubwo ngubwo n'Imana yari bishyizeho iherezo arangije ambaza ati none se harya arakaza ufite ndambwira ntoya ntako arambwira ati none se ko hari umuntu ushaka kumufasha umwana wamufasha gucuruza ntabwo wagakora ndambwira nti nagakora mba mbishubirijwemo mbese mbonera rimwe akazi naho kuba nuko byagenze nubwo buryo nasohotse muri ubwo buzima ubwo rero butangiye ubuzima ubonyeho ukora waje gusubira mu rugo gute noneho rero cyangwa n'uyu munsi buruzima ntago ugihuza nabo mu rugo naje kongera guhuza gute urakoze cyane bivuze ngo nibyo nari ntangiye nkubwira ahubwo ntibigeze bamenya naho nabaga nuko byagenze nyuma yaho ubwo nadakoze ako kazi nyuma yo gukora ndimo gukora ako kazi nibwo nyuma twongeye guhura hashizemo igihe nabwo tugenda duhura buke nkagiye nk'abasura ntabwo nigeze mbyitaho nyine ngo mvuge ngo barampe mu cye byagenze gute nkagiye nk'abasura nkongera nkagenda nyine nkabwira ko ndi ku kazi ko nsubiye ku kazi biba gutyo kugeza ubwo navuye kuri ako kazi naye ngiye gutangira kwikorera ndongera nsubira mu rugo ibyibazo byararangiye nsubira mu rugo ubuzima burakomeza bigenda neza muri make bankora ubukwe barankingira mbese nk'umwana wo mu rugo ndatekereza ugisubira bahise bakwakira nta kibazo bagize na ngo bashaka no kumenya aho wabaga n'iki nta kindi kibazo kigeze kibaho baranyakiriye n'ubu barankingiye nta kibazo baranyakiriye barankingira muri make ndavuga ngo bankoreye n'ubukwe bwiza mbese nk'umwana utarigeze mbese nk'umuntu batigeze bagirana ikibazo ubwo buzima bwose wanyuzemo isomo bwa kwigisha niriya ngo ubuzima nanyuzemo bwose ubundi hari amasomo abiri nakuyemo kuruta ayandi iryambere niryo rira navugaga ngo mu buzima hari ibintu umuntu abona akagira ngo ni ibintu bisanzwe dushingiye kuri biriya bya ziriya nzozi nahereyeho umuntu akabona ubuzima bw'ibintu biza gutyo akagibona ibintu bisanzwe ariko hari igihe biba bifite izindi mpamvu hari igihe ubuzima buza bufite izindi mbaraga zibukurikiye z'abadayimoni se utamenya bivuga ngo rero nahise mfata isomo rivuga ngo ikintu cyose ubu kibaye kuri njye mbonye ndetse uretse no kuba ari ikintu mbonye n'umuntu wese duhuye mpita numva nifuza kumenya ngo Imana ifite impamvu imuje n'uyu muntu byanze bikunze irahari nkavuga ngo bwo Imana imuje n'uyu muntu rero reka umugambi w'Imana aba ari usohora kuri gahunda y'Imana itumye mpura n'uyu muntu icyo nicyo cya mbere nakuyemo kuko bivuga ngo nkirota niboneraga ari ibintu bisanzwe irindi somo rya kabiri nabonyemo nuko ubuzima bwose bushoboka ubuzima bwose burashoboka kandi ibintu bishobora guhinduka mu gihe gitoya birenze uko wabitekerezaga wigeze kumbaza umbwira uti none umaze gukizwa wabonye ari ibintu byiza cyangwa ibintu byose byahise bigenda neza ariko uko nabitekerezaga nanjye numvaga ko ibintu byose bigiye guhita bigenda neza ariko ntabwo ariko byagenze bivuze ngo rero bishoboka ko ibintu bitagenda uko wabitekerezaga ariko nubwo bitagenze uko wabitekerezaga ni urugendo rufite ahandi hantu ruzakugeza ni urugendo rufite ahandi hantu ruzakugeza yego bo papi urakoze cyane no kutubwira amasomo wigiye muri ubwo buzima yego
aho ugere mu gakiza noneho isomo uyu munsi maze kwiganirira imyaka isaga 10 watubwiye maze mu gakiza aho nagere mu gakiza nemuze ngo amasomo nigiyemo yo ni menshi ntabwo navuga yose kumbe narangiza ariko ndavuga nko kuyingenzi icyambere nuko gukizwa ntabwo ari ukubona ibintu runaka wize kujye guhitubona oya ahubwo gukizwa ni uburyo bw'urugendo kandi rwo kubana n'Imana bivuze ngo yukijwe ntabwo ivuga ngo ugiye guhindura gahunda y'Imana cyangwa ugiye gutegeka ibintu byose uko bishaka no kubyumva bivuze ngo nabonye yumaze gukizwa ntabwo bivuze ngo ibintu byose bigiye ku murongo ushaka kandi ukunze ntabwo byakunda ahubwo gukizwa reka mvuge kuri iki kingenzi wenda unyemere twanasoreza aho ngaho ikintu kingenzi nabonye mu gakiza ntabwo agakiza ntabwo tuboneramo amafaranga gusa naye ashobora kuboneka ariko ntabwo aricyo kingenzi kibonekamo agakiza ntabwo kabonekamo inzu nziza naye ishobora kuboneka ariko ntabwo aricyo kingenzi kiboneka mu gakiza ntabwo abonekamo imodoka naye ishobora kuboneka ariko ntabwo aricyo kingenzi kiboneka mu gakiza ikintu nabonye kingenzi kibonekamo ni kimwe ni amahoro yo mu mutima bivuze ngo yumaze gukizwa ibintu byose uko bibaye niyo byaba bigoranye cyane cyabiteye ubwoba cyane ubigiramo amahoro kuko bivuze ngo ahangaha nakubwiraga muri wa buzima nabayemo none avuga ngo kurota nabi ntibibaho biterwa ahubwo n'imbaraga zabikurikiye zabiteye kandi imbaraga zitera kurota nabi n'undi ntabwo ari iz'Imana ni z'abadayimoni bivuze ngo hahandi nararaga mu giti nararaga nkumva meze neza bwacyaga numva mfite amahoro meze neza nta kibazo mfite bivuze ngo nkanarota neza bivuze ngo nirirwaga numva ndi umuntu ufite amahoro nubwo ndi butaha atari heza numvaga mfite amahoro bivuze ngo nahise aho ngo nese mpigira ihe somo rero nicyo warumbajije nese mpigira isomo bivuga ngo mu gakiza iyo ukishijwe neza ugira amahoro mu mutima ubuzima wacamo uko bwa bugoye kose nuko byaba bimeze kose mbese inzara waba ufite yose n'ubukene waba ufite bwose ariko ukijijwe byanze bikunze wumva uguwe neza mu mutima niyo nyungu y'agakiza nicyo kintu nabonye niryo somo rikomeye nakuye mu gukizwa urakoze aha papa urakoze cyane kubw'ubwo buhamya bwa buduhaye reka ndatwizeye ko hano ushobora gufasha cyane nk'abari abavuzi baba bagira inzozi zigiye zitandukanye zitari nziza yego kwa mugani zishobora kuba ari z'abadayimoni ahubwo bakwiye guhita ahubwo reka dusoze kwa kano umuntu ufite izo nzozi yakora icyo ubu ngubu urakoze cyane bivuze ngo umuntu ufite inzozi nk'izo ngizo zimutera ubwoba bugacya yavunaguritse bugacya yumva amerewe nabi bugacya avuga ngo yaroteyemo ngo ahantu runaka bugacya avuga ngo yarose nabi niyo mpamvu ameze nabi n'ubundi izo nzozi zaturutse ku badayimoni bivuze ngo icyo yakora nta kindi niba adakijwe ni ugukizwa niba akijwe ni ukongera amasengesho yego ubwo yongera amasengesho nicyo cyakorwa yego reka ngushimire rero kubw'ubwo buhamya bwawe ibi ni numva twasoza uturagize imana urakoze cyane yego imana y'amahoro imana ishobora byose data wa twese mwiza turagushimye kuri mwiza tuguhaye icyubahiro mwami imana ukomeze kuturinda no kutwitaho izina ryo nirihimbazwe data uwiteka imana turasenze rero mwami imana nyiringabo reka uhe umugisha abakozi bawe mwami imana nyiribihe kubw'igitekerezo cyiza bageze cyo gukora uyu murimo bwo gutambutsa ubutumwa data wa twese nyemerera nkwereke n'abantu bose bakurikiye iki kiganiro reka imbaraga zawe zibabeho kandi umwuka wera abaganze muri byose ubagire neza uko bwije n'uko bukeye urakoze kuri kwizerwa none n'iteka ryose amen.